Turimo kwibaza ati: "Se biraza kuba byagenda gute, ko turi kubona Nonsiyata afashe imyanzuro yo kuba yakirukana Cyusa n'umugore we Sara mu nzu ye, ndetse na Karimu nawe akaba agiye kuba yashakira umuti Cyusa kugira ngo ibi bintu yisanzemo abivemo neza?" Turimo kwibaza ati: "Se amaherezo y'ibintu ari buze kuba yaba yahe? Ese Sara na Cyusa bari buze kuba bakerekeza hehe?" Gusa ndagira ngo mbibutse neza yuko Cyusa ikintu yashakaga ari ukuva mu buzima bubi nka buriya yari arimo, bwo kuba aryamana n'umuntu umubyaye, ndetse kubera imitungo yamuhaga ndetse n'ibintu yamuhaga. Cyusa yahoraga yibaza icyatumye abyinjiramo, ndetse ashaka no kubivamo ariko adafite uko yabivamo. Ndakeka ubu ngubu yabivuyemo, ibyo yacamo byose sinzi ko byatuma yongera kuba yasubira mu bihe nka biriya byo kuzajya akora ikintu yicuza. Ese wowe uratekereza Sara azemera yuko Cyusa yongera kuba yagarukira Nosiyata, ko Nosiyata nubwo abirukanye ababwiye yuko niba nibumva bahinduye imyumvire yabo, ndetse bemera yuko Cyusa yakongera akaryamana na Nosiyata, ngo bazagaruke basubire muri ino nzu? Ese wowe ubaye uri Sara wabyemera? Ese wowe ubaye uri Cyusa bwo wabyemera? Ibyo nibyo turimo kwibaza, ndetse turi gutekereza ubuzima bagiye kuba babamo ko ari ubuzima bugoranye, ariko sinzi ko bakongera gutekereza ko Cyusa yagaruka agasubira mu buzima nk'ubwo yari arimo kugira ngo ajye aryamana na Nosiyata. Bibutse, nubwo Cyusa yabyanze ibi bintu, kuba yaryamana na Nosiyata, ndetse kuba aryamana na Nosiyata ni ibyangiza ubuzima bwa Cyusa, kuko muribuka ko bamutanzemo ibitambo, ndetse kuryamana na Nosiyata ni ibyo kurushaho kuba byamwangiza, ndetse kubireka niko gukira kuri we, nubwo tutazi amaherezo y'ibintu uburyo azaba ngo ayahe. Ese wowe wabivugaho iki? Ni iki wabivugaho? Reka ngusabe kuba wagira icyo uvuga hano muri comment, ndetse niba utarakora subscribe, reka ngusabe uyikore, ndetse wibuke ufungure n'inzogera kandi ukande na like. Ndabakunda cyane, ciao ciao.